Dakura mutsamari muire kandi musira nenge Ubye yutarasama mwicyaha Ukambano rwawe kugabikasi Urabarutange simarira abamarayika cyangwa abantu Kuko shamba ajya kwitwa mwana Warabutswe na nyina umubyara Kuko shamba ajya kwitwa mwana Warabutswe na nyina umubyara Icyo tuzi nk'izuba Inyenyeri n'ukwezi Itararemwa byose Mwari mukikiye jambi jambi Nibwo rukundo rw'Imana rwagushyiraga kure cyane mu bisekuru Kugira ngo urwo yagukunze ruzabobezwe no kukumbura Kugira ngo urwo yagukunze ruzabobezwe no kukumbura Ngituro wajya kumbwira kugutegurira nyibyuka Niwakirubereke bose kari wowe wagizwe mugabekazi Niwakirubereke bose kari wowe wagizwe mugabekazi Amikazi wa Rosari Kuba uwo mudahemuka
yo kubarangamira no kumvira Yesu Kristo uremisa karamenu Kazi wa rosari Minu tuyogure No tugutara mire Mamikazi urugwa Mamikazi wa rosari Minu tuyogure No tugutara mire Mamikazi Sambira mumurim ai getimani Itu sabinema yo kwangibya Yesu Kristo ukubitwa bakongera bakabakubita Dusabinema o kutararikira ingeso Kristo avata miris ikizingo cyamama atusabine ma yo kutinu iribyago Yesu Kristo yekigeze mugahe kumusara atusabine ma yo kwemera ikimana idutegeka Yesu Kristo upfira ku giti cy'umusaraba Dusabinema yo gukunda Yesu na Maria Mamikazi wa rosari
maturo wajya kumbwira kugutegurira nyibyuka ni wakirubereke bose kari wowe wagizwe umugabe kasi ni wakirubereke bose kari wowe wagizwe umugabe kasi.